ndakurenganura abantu besh cyane nkeneye kurenganurwa n'umukuru w'igihugu nanjye indirimbo yanjye yitiriwe abandi batari bo kandi ari yanjye n'ubu kuri YouTube iriho iriho amashusho yanjye ariko ntago nagiye imbere ngo muririmbire ibyo byarambabaje rero cyane icyo sobanu no kwandenganura nimba ari nicyo bari bageneye umuhanzi wakoze ibintu byiza nk'ibyo nkavutswa kugira ngo ngihabwe uyu munsi nkaba meze kundeba ni ikibazo abantu bajya bibaza bati umuntu warimbiye perezida ehe uracyambara rugabire uracyambara ibyo ni ibintu byabaje cyane ariko nawe urakeye ufite ifima hangaye uvuze ibi bifite aho biva bifite aho biva nyine ndakora ntabwo ndi munebwe ndakora cyane alo ye yego rat genda gake iyo nawe ni inkuru nawe ni inkuru iyo ngiye nyine ibicu TV ni TV nkunda cyane ibicu TV ni ukuri turayemera twese mbareka nyikunde kuko mfite impamvu yishyuye ibicu nkunda nanjye nshaka kujya mu bicu karako yasi bakunzi b'ibicu TV uzereko mumeze neza cyane wa muhungu wanyu Ndahiro Valence papi n'ubusanzwe nk'uko bisanzwe iteka kuri uyu munsi nta kindi mbazaniye ndi kumwe n'umutumirwa udasanzwe ahangaha uyu mugabo ni umwe mu bantu bazi gukoresha ibicurangisho gakondo bitandukanye harimo gitari ikembe ndetse n'umuduri uyu mugabo aragira ati ngewe ubwanjye umuntu bita gisupusupu byakunze no kuvugwa cyane muri social media ko ngo baba bafitanye isano ahangaha ndagira ngo muze kumenya ese ibi bivugwa ni ukuri ndi kumwe na nyir'ubwite reka tumwakire urakoze cyane ye banyita nzinzi banzigenda umuhanzi udahanda nzinzi yes banza winjire gihanzi nzinzi yo nitegereje neza nkareba urukundo ngukunda iyo nitegereje neza nkareba urukundo dukundana ntekereza urugendo rurerure twagenze kuba mu buto bwacu twakomeje gukundana I love you so much come to me I believe in you I like you I need you I love you so much come to me come to me je t'aime trop je t'aime trop tiko de france nubanye urumva ndagukunda cyane urumva tro sana naringiwe mingiwana ndagukunda cyane we love you tiamo sikwagaranye nuko nguko bimeze ubusanzwe uvuka he mimi ni mtoto wa Nyanza mvuka ibusasamana yes hano muri uyu mujyi wa Kigali wahageze ute aho ibyo byo gucuranga ikembe gitari umuduri ubimazemo igihe kingana iki urakoze cyane ibi ni ibintu navukiyemo iwacu ni Nyanza urabyumva ko ari ku gicumbi cy'umuco hari n'abajya banyitiranya n'igisupu ngo narakiganye oya ibi ni ibintu byacu twavukiyemo ducuranga inanga ingoma imiduri ikembe imyirongi ibyo ni ibintu byacu ariko ugiye nahisemo umuduri na gitari ubu uri mubi cyane ku kembe na gitari cyane ndakubita bikavuga ibi bikumariye iki cyangwa wabitangiye ryari bimaze kukugeza kuki urakoze cyane nabitangiye kera ariko mu buryo kugira ngo bigire iby'umwuga bitangiye vuba cyane kuko ni nk'imyaka nk'irindwi ntangiye kubicuruza noneho ku buryo abantu bashobora kuntumira bati ducurangire nkabigira mbese ibintu bishobora kuntunga ni muri ubwo buryo rero navuye Nyanza nza muri Kigali kugira ngo abantu mbahe umuziki wanjye kandi uziko muri Kigali ni mu banyabirori cyane ntabwo bivuze ko ni Nyanza ntajyayo mu ntara z'igihugu hose ndazenguruka aho abantu mbiye hose njyayo nkacuranga kuko ncuranga gitari mu bukwe ndi umutahira nsohora abageni
hanyuma nkanabasusurutsa muri dote na reception n'aba eventi zinyuranye bose ndacuranga. Nkubona bwa mbere nakubonye muri kampeni ya perezida wa repubulika, twibutse haharya harya twari turi ni he? Yes, bahita Mushirarungu niho nyakubahwa perezida yiyamamarije bwa mbere, ni nanjye wamwakiriye n'indirimbo yanjye yitwa Shimangira Ubumwe bw'Abanyarwanda. Mushirarungu harya ubwo ni mu kahe karere? Ka Nyanza. Reka twinjire muri iyi ndirimbo wakirije umukuru w'igihugu, turagaruka kutubwira kuba waracuranze hari umukuru w'igihugu, icyo byongereye kuri CV yawe. Urakoze cyane. Urabizi ko ari indirimbo ya campaign, ntabwo twayicuranga tuyirambure cyane. Agaciro gatoya. RPF ni wo muryango ubereye abanyarwanda, intego ya RPF itumye nkomeza kuyikunda, mutekereza aho twavuye mureba aho tujye, dushyigikira RPF n'umukandida wayo tora Kagame Paul, ushimangira ubumwe bw'abanyarwanda, yateje imbere umutegarugori amuha ijambo, yashyigikiye amashuri uburezi kuri bose, tuweluviya zibazi kadikasheni turayemera, iyo niyo viziyo kugira ngo dutere imbere koko, iyo niyo viziyo kugira ngo dutere imbere koko, Kagame songa mbele nuko byari bimeze. Okay, kuba waracuranze ahantu umukuru w'igihugu ari, wari ubifite mu ndoto zawe? Urakoze cyane. Ngiye narabigize umugambi kuko indirimbo namwakije nayihimbye hashize imyaka nk'itanu, ngize amahirwe rero yiyamamariza mu karere mvukamo, indirimbo yanjye ndayitanga barayishima, inatoranywa mu ndirimbo zigomba kumwakirizwa. Indirimbo yanjye rero niyo yakirije umukuru w'igihugu. Byakongereye iki kuri CV yawe? Byatumye abantu bamenya baranankunda. Gusa ntabwo nabigiriyemo amahirwe menshi yo kuba byanteze imbere nk'uko abandi bahanzi bagiye bamuririmbira bateye imbere, bitewe n'impamvu zinyuranye zigenda zibaho mu buhanzi. Hariho abantu basubiza umuntu hasi, hari n'abashaka kumuzamura, ariko icyashimishe ni uko indirimbo yanjye yayumvise akayitega amatwi kandi ikamushimisha. Ubugize nk'amahirwe yo guhura na perezida wa repubulika, noneho amaso ku maso wamubwira iki? Urakoze cyane. Ikintu namubwira nuko narenganiye imbere ye akandenganura, noneho nkamuririmbira live akambona muririmbira. Icyo wita karengane warenganiye imbere ye ni akahe? Urakoze cyane. Indirimbo yanjye urumva ko yabaye iya mbere mu kuyango itoranywe mu karere ka Nyanza, ariko nagize ibyago, ndabyita ibyago, abantu bambujije kurira stage kugira ngo nyiririmbe. Ni ukuvuga ngo iba yayibonye iri kubyumwa n'ababyinnyi banjye, ariko ntabwo yigeze amenya ko ari ryo muririmbiye, kandi indirimbo ari ijwi ryanjye ari kumva, indirimbo ari yanjye ariko ibyinwa n'ababyinnyi banjye, bambuza kuri la stage. Bande bakubuje kuri la stage? Barahari mani, barahari buriya. Bakugiriye ishyamba? Ishyamba ntawe ritaba. Kandi ibyo bintu byarambabaje cyane, nubwo nashaka kubisubiramo cyose cyo nuko gusa igihe kizagera nyakubahwa nkamuririmbira live, noneho akabona rya jwi rya muririmbira akaribona nyiraryo. Gira ubutumwa wamugenera aka kanya, nzi neza ko adukurikiye cyangwa se abo mu hafi badukurikiye. Ngewe ikintu namusaba, akunda kurenganura abantu benshi cyane, nkeneye kurenganurwa n'umukuru w'igihugu. Nanjye indirimbo yanjye yitiriwe abandi batari bo kandi ari yanjye, n'ubu kuri YouTube iriho, iriho amashusho yanjye, ariko ntabwo nagiye imbere ye ngo muririmbire. Ibyo byarambabaje rero cyane, icyo saba no kwandenganura nimba ari nicyo bari bageneye umuhanzi wakoze ibintu byiza nk'ibyo, nkavutswa kugira ngo ngihabwe. Uyu munsi nkaba meze kundeba, ni ikibazo abantu bajya bibaza bati umuntu waririmbiye perezida uracyambara rugabire, uracyambara. Ibyo ni ibintu byabaje cyane. Ariko nawe urakeye ufite ifima hangahe ivuze ubu? Ibi bifite aho biva. Bifite aho biva nyine, ndakora ntabwo ndi munebwe. Ndakora cyane. Alo ye. Yego rat. Genda gakeye. Iyo nayo ni inkuru. Nayo ni inkuru. Iyo ngiye nyine.
Yes, kuba dukurikiye rero tubwire ku bijyanye no kuba waracuranze ugacurangira hari nyakubahwa Perezida wa Repubulika ukavuga uti habe n'ikintu n'ikintu kimwe nabonye kandi indirimbo yagiye yatoranyijwe ukeka ko hari icyari cyagenwe bakakirya cyaba cyarerewe nani no icyambaje nuko gusa bitabonye ko arya umuririmbiye kandi indirimbo yange yaramushimishaga ahaguruka mu itente ababyinyange bakayibyina ariko uwambujije kurira stage ngo nyiririmbe afite icyo yaragamije ese ninde wakubuje kuri stage wenda kugira ngo nabadukurikiye ibyo ngibyo reka tubigire ikintu bita kubisubika haraho nzamuvugira hatari kuri kamera wapi haraho nzamuvugira ufite ubwoba bwe umva nta bwoba nteye ahubwo ni ikigwari kuko ubundi yagaragaje igikorwa kitari cyiza nimba mbashinye nzinzi ko ari buririmbire Kagame akamubuza kurira stage ngo aririmbe uwo muntu nta nubwo yaramushyigikiye ahubwo ngiye mfata ko atarashyigikiye Kagame kuko numva nimba Kagame yaravuze ngo uyu muntu azandirimbira protokole ya perezida igatoranya indirimbo yanjye ko izamwakirizwa umuntu aravuga ngo wowe ngo uyikurira uwo muntu twagiye n'akaririmbo Gero ndu muri Rayon Sport. Fitindirimbo na kuri Rayon Sport. Ndayabonye gukubitirewe. Kuva kera Rayon Sport wagaragaje ubutwari, wayigitse amakipe menshi watwara ibikombe. Rayon Sport yuragahorana intsinzi. Nkunda Rayon Sport, niyo kibibitse yikundiro. Rayon Sport niyo kibibitse yikundiro. Ifite abafana benshi beza barangwa n'ubutware ubururu n'umweru niryo bendera ritubereye Rayon Sport yuragahora n'intsinzi nkunda Rayon Sport niyo kibibitse yikundiro Rayon Sport niyo kibibitse yikundiro Ifite abakinnyi benshi beza barangwa n'ubutware barakubita amashoti icundura zikanyeganyega Rayon Sport yuragahora n'intsinzi nkunda Rayon Sport niyo kibibitse yikundiro abareyo ushiri n'ibatu niyo kibibitse yikundiro Rayon Sport niyo kibibitse yikundiro nako ngako nzinzi wa nzinzi wanzigiye ninzinzi wanzigiye zinzi wanzigiye yes anya kandi ntabwo twakubonanye umuduri gusa ariko uyu muduri wawe uranihariye kabisa utukuvuze uracomekwa iyi nampu yawo uracomekwa urayibona iyi ni volume izi nampu zawe urazibona zirimo imbere aha naho bacomekera umugozi ifishi ugashyira muri mixer nkakubita bikavuga Nase kuva muri frame nzinzi ndashaka gufata gitari ya mukubitira akantu ndimo ndashaka kugenda bayiduhereje se gitari ko nashyiramo agatege kwita ngo ni papi iyo uri kuva muri oye itone ugenda gake ngomba kuvamo nkanajyamo Nzinzi wanzigiye. Mtoto wa Nyanza. Arakini ubu ngubu. Ubu tugiye gucuncuma kandi no kukijyanye n'ubumenyi bwawe kuri gitari. Ariko ibintu byawe byose birihari. Turi duki two turi kuri gitari. Izi ni volume. Aho ubu gitari. Ansaba kugenda gahe iracomekwa. Aha rero ngiye gukubita indirimbo imwe kuri gitari. Iyi ni indirimbo nakiriza abashyitsi. Mu birori nitabira by'ubukwe. Mbinjiza mu kidara aho twita mu kidara cyane uko twakitaga aho ubu ni mu mahema Matsengo ga guhunga yigabije baragimeta nkuru zivugiye mu rugerero yemwe uyu muco wacu ruzigera ucuyuka
yewe mu muco w'abanyarwanda kirazira kwigunga turatarabana twebe turi kumwe n'abasaza turi kumwe n'ababyeyi urubyiruko rurori yemwe we bashyitsi bacu mushira impumu uyu muco wacu ruzigera utuyuka yewe mu bashyitsi badusuye turabona abasaza turabona ababyeyi abakecuru beza umva ngo urubyiruko nimuze yemwe we abagiye inama imana irabasanga bifite umugisha tubonye abashyitsi beza n'imfizi itagira gukomeza kurinda umugabo namusanze mudakengerwe ntizifasheho nende wagerukiza ngabo ndi umuhanzi udahanda nitwa nzinzi wanzigiye yewe mu muco w'abanyarwanda kirazira kwigunga turataramana twembi turi kumwe n'ababyeyi yemwe we bashyitsi bacu mushira impumu uyu muco wacu ruzigera utuyuka ndagira n'uwangu wabo ntuzamugana ukunda ababogeza mugana uwangu umuhungu ntakagira umuntu uwangu umukobwa ntakamukosha yemwe we uyu muco wacu ruzigera utuyuka uyu ni umuhanzi udahanda nitwa nzinzi wanzigiye yewe mu gitaramo nyarwanda kirazira kwigunga turataramana twembi turi kumwe n'abasaza turi kumwe n'ababyeyi urubyiruko rurori yemwe we bataramye bacu turabakunda uyu muco wacu ruzigera utuyuka umuco wacu ntugacuyuke yewe twari tubakumbuye tubakiranye urusango tubakiranye urugwiro nimusanganirwe n'ibyishimo yemwe we bashyitsi bacu mushira impumu uyu muco wacu ruzigera utuyuka yasi ni ibicu tivi onurayini demutasi n'igitasi ntazwi ibintu abitoteza nka bitaratsi itaryaka ndetse ati zatora batinya batazi kwiga basiganura twesheje imihigo ni umuhanzi udahanda nitwa nzinzi wanzigiye guma bashyitsi bacu mushira impumu uyu muco wacu ruzigera utuyuka abagiye inama imana irabasanga dufite umugisha tubonye abashyitsi beza muri manzi mu nziza mukabihumburwa z'ikirenga murakoze cyane nzinzi uranyemeje nuko nkora nuko ukora nuko ukora kabisa ngende uwo mutaramye ubona ibijyanye na muzika nyarwanda cyangwa se abafata abahanzi nk'aba ngaba muri buno buryo mubafata muti abahanzi nyarwanda cyangwa se music nyarwanda ubona ihagaze ite ese mwebwe nk'umucuranga umuduri gitari mubona mufatwa muri iyi kategori urakoze cyane abahanzi bacu barabizi cyane ni kimenyimenyi uko bahitinga bakagera hirya no hino ku isi bafite inganzo pe kibura ni ukwiteza imbere ikomongana ikagera hakurya nibwo tamasinga intumbero ya nzinzi ni iyihe ni ukogoga ikirere nanjye ubutumwa bwajya bukagera iyo iyo giterwa inkingi ibwo tamasinga ariko wavuze uti ishyamba rimeze nabi ahangaha ho uteganya ko uzagerayo abamaze kuzamuka ibyo bicu ntibazagira ishyamba ntabwo nabaveba burya keza karigura tuzakomeza duhatane n'urugamba n'urugamba ufite nk'indirimbo zingahe zawe mfite indirimbo 48 arubumu zirimo zingahe ubwo mfite arubumu zirenga enye urumva ariko nta rimwe ndaronshinga wapi nta rimwe ndaronshinga ubu natangiye ubu ndimo ndaronshinga biraterwa n'iyi ndimo ndaronshinga ni ubushobozi niyo mpamvu ni guhura nawe ntabwo ari ukugira ngo gusa wirebere umuziki wibyinire twishimishe hakenewe icyo bita abaterankunga hakenewe abantu baza gushora imari muri ibi bihangano hakeneye ugende nayo mpamvu ahangaha kuguha inkuru nk'iyi kukwereka ibyo mfite ni ukugira ngo ejo n'ejo bundi haboneka umuntu ushobora kubyaza umusaruro inganzo yanjye kuko inganzo si inganzo akanshoramo inote akancuruza hanyuma ibintu bikagenda neza hose urumva nzinzi tubwire ku bijyanye n'amakuru avuga ko ngo waba ufitanye isano na gisupusupu mbona rero abanyarwanda twese dufitanye isano mfite n'indirimbo yitwa isano ariko rero gisupusupu mbona bamwita Sengiyumva uriya ni umugabo ni umuhanzi nyarwanda ucuranga umuduri
abantu bajya bamwibeshaho gusa ko ari we muntu waba waravumba umuduri cyangwa uwuzi oya uriya mugabo arabizi ndetse baramumenye ariko hari abandi bacuranga umuduri barimo na nzinzi bakeneye kumenya bakumva iyo nganzo ese iturukaye inganzo rero yacu ntabwo ari inganzwa ntabwo ari inganzwa ari impamvu yuje umuco yuje uburyohe niyo mpamvu abantu bagomba kuyimenya ntabwo ndi igisupusupu njye ni ikivuguto ni ikimuri ni ikibateza abagabo bakunda ubona impamvu ku iserukiramuco cyangwa se amafestivali aba abantu bacuranga igitari abacuranga iyi miduri ntimujya mutumirwa ubona biterwa n'iki biterwa n'ababitegura bashobora kuba badafite amakuru wenda ko twaryohereza abantu bakishima cyangwa biterwa namwe mutabivuga ngo mubigaragaze ibintu dukora yese mugomba kubigiramo uruhare niki noneho wasaba minisiteri y'umuco na siporo yo ibafite mu nshingano ndetse na federasiyo zishinzwe abahanzi ikintu nasaba minisiteri y'umuco yari gitangiye ubu bashyizeho inzego zihagarariye abahanzi mu turere hirya no hino igisigaye ni ugukurikirana bakareba ese izo nganzo ubwo bumenyi ubwo buhanzi buri hirya no hino burakurikiranwa ese burakoreshwa ibyo ngibyo barabitangiye rwose ndifite icyizere yuko bizageraho bigera igikene ni ukubishyiramo imbaraga cyane nzinzi dusoza noneho n'iki wabwira abari badukurikiye unabasigira nimero kugira ngo uwakwifuza ko wamufasha mu birori bye bitandukanye hari n'akarimbo watubwiye ariko mbere yuko dusoza uraza kugasi dushyiriraho abadukurikiye kugira ngo uwakwifashisha nko mu misango y'ubukwe mu bindi birori bitandukanye nzinzi bwo yamukurahe ese nzinzi ni umugabo wubatse aracyari umusore ibi ni ibintu byose wakwibaza niyo mpamvu mbikubarije rimwe kugira ngo abadukurikiye baje gushyira aya matsiko urakoze cyane nzinzi wanzigiye ndi umuhanzi udahanda nibyo koko gusa abantu bihanganira ijwi bari kumva ntabwo ariko ndirimba maze icyumweru cyose ndi gutarama niyo mpamvu ijwi ryahindutse ukuntu gakeya ariko abumva buriya barumva ijwi ryanjye uko riba rimeze ngerageza nyine kugira ngo abantu bishime hanyuma rero washaka kumbona biroroshye cyane mba muri kigali nkorera hano ku muhima ariko aho ntumiye hose ndahaza wambara rero kuri 078 176 00 078 176 00 uwo ni nzinzi wanzigiye umusaza w'ibihanga n'ibihangano ariko usibye no kubona umuhanzi uri n'umukomedi ngewe ubundi kirazira kugira ngo umuntu wambonye ahishe amenyo mba ngomba kugusetsa kuko gicuruza ibyishimo twagiye na ka kaziki aka kaziki rero iyi ndirimbo yitwa turu ravu ese mbere ya turu ravu uri umugabo urubatse ndubatse mfite abana babiri n'umugore umwe gutereta ntibyakugoye umva wa muhungu we ntabwo biba byoroshye byakugendekeye bite twe twateretse kera bikigoye uko wateretaga umukobwa kera agahita ahekenya agahera akandikisha ino akikoza hino nawe abubu ntabwo bikigoye ni kuri watsapu ibintu bigahita bisoza wowe wabigenje ute rero kuko yarishyitiye nageze nageze wa muhungu we n'ibirebire nabagenze dusangizeho gato cyane ukuntu byagiye ubundi umukobwa wa kera ndavuga mu myaka ya kera twebwe rero ntabwo ndi nkunda rubyino nkawe ndi umuntu mukuru ugiye ubu ngubu niba nkunda rubyino uracyari urubyiruko nkunda rubyino ni abantu baba bakiri batoya ubwo rero mu gutereta kwacu umukobwa nta telefone zabagaho kwari kwandika ko bitaba agaketi ukakandika ukakohereza mukazahurira mu misa cyangwa ahantu kuri segiteri cyangwa se bikiri segiteri kera aho muhuriye ukamubwira se mukobwa jote metero urumva uti ndagukunda cyane agahita atangira guhekenya agahera akandikisha ino ese uremeye hari umuhanzi ugiye kuvuga ngo ese uremeye umva bikazanjye avuga ngo gukunda nikize nkunda nikize ariko bikarangira n'ubundi urashe ku ntego maze ubundi amataka abyara amavuta nk'ikintu cyakubayeho mu gutetana kwawe na sheri wawe utazibagirwa ni iki ikintu cyambayeho gikomeye naragenze wanjye narananyagiwe icyo gihe ndabyibuka naranyagiwe kugama birara aravuga ati ni n'ugama ushobora no gusanga gahunda yazihinduye naremewe ndatota
cyo bitakuborerwa nka mu kirunde umugezi ruhande wahindanye bifasha te umva yakire neza cyane urumva yari umwari w'umuco rwose aranyakira ndasa ku ntego ndongera ntambika ibirenge ndigendera mwari mukiri mu majyepfo twatukiri mu majyepfo icyo gihe wakoraga iki kebundi nakoraga akazi k'ubuhanzi ariko nakoraga ubugeni narashushanyaga nkoresheje amarangi narabazaga agenda umunyabugeni uramubona uravuga uti ndahita nkukubitira indirimbo iyo ndirimbo ya jetembo kuno wayicurangiye iyi ni true love uretse ko nyituye abantu bose bakundana ubundi na iyi ndirimbo ni iy'abantu bose afite ururavu rukundo nyarukundo ni rugira umupaka turavu ravu hazi no boda ibiri bidasana izi fangi dawuni igihe nzakomeza gukunda urukundo ruruta byose ibiri bidasikayi izi fangi dawuni igihe nzakomeza mbakunda urukundo ruruta byose shami ndaraba Show me the love cause you have love. Show me the love because you have love. Yawe ngo uyu mwari mbabwira n'umwari w'umutima. Yari nyamwicara wagacunda kongera inyana ubwatsi. Inyambo zikavumera ibisabo bikanihira. Urukundo nyarwo ararufite yararugaragaje urukundo ruruta byose uyu musore mbabwira n'umuntu w'umugabo abakobwa benshi bavuze ko bamukunda yakunze umukundo urukundo ruruta byose Show me the love cause you have love Show me the love because you have love Hari wabakunda ibintu hari n'abakunda abantu bose bavuga yuko babakunda What is love? Who has love? Show me the love cause you have love Show me the love because you have love. Subiza umutima wanjye mu gitereko. Subiza umutima wanjye mu gitereko. Shite. Shite. Uri mu? Ariko izi rinete zawe nazo zirihariye izi rinete turazibona zijyanye n'umutwe wanjye urabona ko umutwe wanjye uforomye nk'intebe y'igare izi narazitumije wanjye bo aha ni agashinguracumu rero aha ngaha mba ni gusohora umugeni mubwira ntigendere mama nange ko yari umukobwa haragiye uwatwareranywe reka bamujyane arangwaga n'urukundo akagira imico myiza n'umwari ubikwiye aragiye yari umukobwa w'umutima yarangwaga n'urugwiro kubaje bamusanga none dorogiye aradose iyo ari mu mararungu aragiye igendere mama barumuna bawe barahari basaza bawe turahari dore banyogosenge barahari banyoko wanyu barabyemeye basa wanyu barabyemeye isa yemeye inkwano uhumure ikuku iyo bakujyanye n'amahoro n'ukuri ni mu muryango aragiye igendere mama twari kujyana kurepeta twari kujyana ku rusengero none dorogiye araduse iyo ari mu mpararungu aragiye abakeho baravuga ngo mwaretse inka zagendeje ibyo ntawe ukibivuga reka bamujyana akaza karigura yari umukobwa w'imico myiza
gwagadurugwiro kubaje bamusa ngalona dohoraji aradose yari mu mararungu aragiye igendere mama nzinzi yeah nakubeshye uravuze uti aho ndi nta guhisha amenyo kirazira ushobora no guhita batandukana nayo bajya kugura pomade Eh. No niki wabwira bari badukurikiye muri kano kamwa. Erega ntugakore ibintu byose ugire mugani wawe gake gake. Eh, buriya rero time is money. Eh, twatuguruka tujya no mu kazi. Eh. Akaje tujya no gukararangira. Kararangiye no kuvuga ngo igisigaye uko abantu bazantumira nkaza nkabataramira. Ubundi ukaje ubwira abantu ibyanjye, tumusaza ibihanga n'ibihangano nzinzi wanzigiye. Azabataramira gatega turi. Cyane. Ubundi kundeba byonyine birashekeje. Urumva? Maze rero cyo nasaba abakunzi ba ngo yitwa ngo bicu TV ni bicu TV nashaka kujya mu bicu nange cyane munzamure mushyire mu bicu urumva ubundi ibintu biburyohe amata byara mavuta eh ndebe ko niki gihangana nashyira makano uziko nyene bambwiye ngo ari namenyo buri yagurishwa nakubita miliyo niyo rya biryimbwa ariko rekajyamo onjeru bibutse libera telefone Bo twigendera rero mu bakunzi b'ibicu TV nimero yange ni 0788170 0600 uyu ni nzinzi wanzigiye umuhanzi udahanda maze kandi mukomeza mugira ibihe byiza abakunzi ba ibicu TV kandi abishimira ibyo nkora eh ni mu bishore imari mu biteza imbere amafaranga kaze niko bimeze imbabura zake hose imbabura zake hose ikagwaresa n'umuduri wawe eh rukayishirwa yayo sha kabisa ariko ngo iyo umuduri ngo yufashe ngo unyara kuburira hari ngira kuvuga urasusumira urasusumira aha rero aha rero turimo turabyina umutaho eh turimo turabyina umutaho eh babyita kubyina umutaho kabisa ubwo bwana batakikuriye abamenye ko waciye wagiye Ibicu TV ni TV nkunda cyane Ibicu TV ni TV nkunda cyane Ibicu TV nukuri turayemera twese Mbareka nyikunde kuko mfite impamvu yishiwe Ibicu nkunda nanjye nshaka kujya mu bicu karako ngako karako yes turabashimiye cyane wibuke gukanda subscribe share ndetse no gutera comment uyu bamwita nzinzi wanzigiye umuhanzi udahanda ngende cyane Ndahiro Valence Papi na musore wanyu Stay in touch dusubira ubutaha